bahaya bakinyine yikomeza wase nagira ngo hari ndabanza mere kuri icyo kintu kijyanye n'ubuyobozi ndaza gusoreza no kukabazo gato kitwa umutoza bafite uyu munsi nawe ndashaka kumugira inama ufite uburenganzira bwose rwose ikipe ya polisi mbere na mbere muri ikipe ya institution ikomeye muri iki gihugu Polisi y'u Rwanda ni ikigo gikomeye muri iki gihugu. Biri no mu bigo byizewe byubashywe. Iyo kipe nayo rero yagakwiye kuba ifite izo ndangagaciro zo kuba ari ikipe ikomeye kandi yubashywe. Biratangaje uyu munsi iyi sezo y'ubwayo yonyine ibintu bimaze kubamo biri gutuma nibaza niba koko iyi ari ikipe ya polisi y'igihugu. Cyangwa niba ari ikipe y'umuntu ku giti cye polisi y'igihugu izigashyiramo inkunga. Ni ibintu bibiri bigiye gutangira. Nakandi nibajije hatajya akabaho kuri polisi yo hambere. Sinamenye uburyo kahindutse. Mwabonye ko n'abakinnyi ba polisi uyu munsi nuko uburyo basa batarukanye n'abape. Reka icyo kintu gikomeze kugira ngo kicumbe n'icyo mbaneza. Ari imisatsi y'abakinnyi ba polisi. Ibigomba gusa ni abape. Reka nkomeze iki kintu kugira ngo abantu bacyumve neza. Ubwo discipline niba uyu munsi bigeze ku rwego rwaho umukinnyi wa polisi atinyuka kujya gukubita umusifuzi. Byubwabyo birakwereka ko mwataye indangagaciro yo kuba muri ikipe ya polisi nyine. Kuba muri polisi bivuze iki? Iyo turimo turavuga discipline kuri izi nzego z'umutekano, nicyo kintu kibanza cya mbere. Abakinnyi barakinira ikipe batazi. Batazi. Cyangwa se ni ukuvuga ngo mbere yo kujya kubwira umukinnyi indangagaciro zayo. Ni ukuvuga ngo mbere yo kujya kubwira umukinnyi ngo ntwarire igikombe cya shampiyona, arakuzi wowe. Ikintu kikwereka ko abakinnyi ba polisi uyu munsi batazi ikipe bari gukinira. Aho umukinnyi wa polisi mu kibuga b'abantu bagakwiye ko bafite discipline kurusha iy'abandi bose yageze ku rwego rwo kujya gukubita umusifuzi. Ibi ni ibibaye muri iyi sezo. Ndize Samuel. Ibi ni ibibaye muri iyi sezo. Iyi sezo turi bose Nyagatare yarabikoze. Kazu, muri apela ari umuntu watinyuka gukora icyo kintu. Turazigereranya kuko ni ikipe zose z'inzego z'umutekano. Hari umuntu watinyuka gukora icyo kintu. Andreas yakubise ikote hasi yahise aragenda. Ni uwo munsi yari ku bisasi nibwo yongeye kwicara. Ni ikote gusa nta n'umuntu yegereye. Uyu wari kubona Beni Musa yashatse gukubita Nsoro baravuga ati n'ubundi ari hafi gusoza. Ubu ngubu ntawe uhari. Niyo Beni Musa agumuri uri yagomba kwirukanwa. Ubu ntawe uhari. Uri muri APR ugomba kubyananya na APR nyine. Ni ryari w'umushaka w'abasirikare ba Rwanda. Voilà. Niba rero uyu munsi bayobozi b'ikipe ya polisi n'abakinnyi batazi ikipe bakinira wikigo rujya kubatuma igikombe cy'umurongo kwanza mbere na mbere ubanze wubake indangagaciro z'igipolisi zigera muri polisi FC kuri YouTube cyangwa kuri TV tubona abapolisi bari ku muhanda nakomeza kubona highlights za polisi uko ukuntu turimo turabona ejo nabonaga hari abakinnyi babiri bashize ibintu komeza nari maze iminsi nibaza no kubisunza mbona ntacyo rwose by'abakinnyi uyibaza ngo amabwiriza ya polisi ntagihari icyo kintu rero niba umukinnyi utaramwishyuzamo indangagaciro zo kuba umukinnyi wa polisi niyo mwagura umukinnyi niyo mwagura umukinnyi wa miliyoni 70 uyu munsi kuba waguze polisi muri polisi mwaguze Abedi ntabwo biri buze guhindura imyumvire ibiri muhindura imyumvire ahubwo n'uwa Bedi wazanye ari ku rwego rwo hejuru aragenda ashonga nk'isabune muzi impamvu ibyo ntibabaho bayobozi ba polisi nuko mufite umukinnyi uyu munsi udasobanukiwe indangagaciro za polisi ucyogera muri APR ikintu cya mbere kikubaho urabanza ugasobanurirwa indangagaciro z'iyo APR ibi ntibyemewe ibi ntibyemewe umunsi w'imyitozo n'uyu isaha tubagereraho ni iyi ngiyi usiba nta mpamvu igihano urakibona uri umurenga urasarirwa na Prasari uyamburwe ariko ndagira ngo nguhamirize ko muhajira siba imyitozo rimwe kabiri gatatu kandi ubuzima bugakomeza bwacya ahubwo se ejo bundi mwambwiraga ko bajya gukina match ya Etincelles ngo hari umunsi mashami yabavuze ku myitozo mbese iyo kipe mashaka ijya kuzana igikombe bayobozi ba polisi ntimwumve icyo uwo mufite bigeze ahantu abakinnyi bigumura ku myitozo y'ikipe kandi bahembwa mugaceceka bikarangira ngo ntacyo ngo batwaye igikombe batunejeje come on Manchester City iyi sezo yatwayemo treble
buriya mwabonye Jack Grealish arimo aramiragura ibintu by'ibiyoga byinshi cyane batwara Champions League. Yamaze iminsi 10 afite taki y'izo nzoga. Yaramaze nkufunzwe. Pep yarababwiye ngo dutwaye igikombe cya Champions. Si byo cyo cyambere mwihangane. Dufite ku itariki enye dufite Champions League ariko tuzaba tunafite na FA Cup ku itariki 10 niba bitondetse neza. FA Cup nibanza akagurya Champions. Yego tariki enye FA Cup tariki 10 Champions League. Mwihangane. Ibi bikombe byose twagakwiye kubinywera, ibi bikombe byose twagakwiye guserebura birenze. Ariko dufite byinshi bidutegereje. Mashami. Bayobozi ba Police. Ibyo ari byoroshye kumbwira abakinnyi ngo yego turaza kuba amafaranga nta kibazo, ariko iki gikombe tugitwaye. Mwibuke ko tugitwaye imbere dufite umukino wa Champions Miss Tarenzine. Mwihangane nufite akantu k'agatima gahiragira kugusoma. Yego ni nayo mpamvu ni nayo mpamvu dutandukanye ibintu bibiri. Hari ibyo dusaba ubuyobozi n'ibireba umutoza. Gusa imyitozo ibireba ubuyobozi. Umutoza niyo mpamvu na Pep yabuje abakinnyi kunywa inzoga. Niba bakunaniye report ku buyobozi. Ko niwe utanga raporo abakinnyi banyumva. Ukurikije nyose umutoza arabikoze. Icyo kintu ubuyobozi bwa polisi ndabona aho icyuho. Cyuko niyo mwakoresha miliyoni 700 mujya ku isoko muri kure y'ibanze utarikoze muri kure y'igikombe cyane muri kure y'igikombe cyane niyo mwagura niyo mwagenda reka mugende uyu munsi Lionel Messi azasoza amasezerano 2025 ufite ubushobozi bwo kumugura nimugende mumuzane mugende muzane Lionel Messi ndabibutsa ko harabakiri menshi bazasoza amasezerano iburayi nimugende mubazane na Jurgen Klopp yasezeye kuri Liverpool nimugende mumuzane azabatoza nacyo na kimwe kiri buze guhinduka mutarashyira indagagaciro z'ikipe izo ndagagaciro zirajya uza akaza bizine zikaba ari ikipe itinyitse erega no umutoza uvuga usko kuri ikipe ya Francio niyo yabakomeye hari giye byanga kazu none se unaye nibyanze muri Arsenal polisi aka kanya tubigizeho n'abantu kuri umukinnyi wese wigiyemo ababizine zako ari ikipe yo kuruhukiramo cyane nta gitutu ni ikipe itagira igitutu na mba buri wese arajya asarura amafaranga yarahindutse sinye ikipe bise ngo ni muri Katani utwigire muri Katani yarahindutse wasiri kadutanga urugero Rayon Sport yamara match enye ifite inota rimwe aperi korone ni bamusanga mu biro match enye ifite inota rimwe iyo ntambara urayumva Babaroteri baranitsare reka tumureke amasezerano reka nutari tureke amasezerano yabanza arangira babuje abafana kurekara mu gihe cyase biranze ariko yatangiye intego yo gutegura ubwo ndi kubuyobozi kugira ikipe urumba isigaye itanga miliyoni 40 irwanira umukinnyi na Leo koko umba nta gahunda ifite irari kore ko ari kitaranoza nicyo wasira ariyo nayo nemera uyu munsi rusha kumbwira ngo ushaka igikombe cya championa utegereze utakaza amanota 20 ne kuko kwirukana umutoza bibaze Leo Sport yanyanyaje ariko yisana umutoza niba ushaka igikombe cya championa ntabwo bashaka gusiga burundu ntibibaho nutari yarinza soza atsindwa tubibona uyu munsi kipe imaze kuzaga 13 n'isi no kucyumwe raba 16 mutoza niyo musezera byari kimaze iki niwe rasoza champion ariko niba ubuyobozi mutari cyane mu bwo niba dushaka champion no mu masezerano bizajyamo icyo gitutu mu kinyo abagifite umutoza abagifite buri muntu wese yinjira muri police ari neza ko atikira ibintu byoroshye n'usi nya masezerano mu mikino 5 utakaza 6 tuzakwirukana ntabwo tuzemera kutakaza menshi ariko mu gihe umutoza atakaza kandi nasoza champion igikombe surugira kagutse birashoboka se yewe ngo apeli kone ntafite igitinyiro takaza mu mikino ino ugira inota rimwe ureba induru zihaba Rayon Sport yarahanyanya wahide yasize iki yasizwe match nyinshi yarese oya urasanga ari maraduro ariko agitsindwa na gasogi induru zavuze warazimwe yagombaga kwita agenda niba utakaza utsinzwe na Sunrise Fazer Retour utsinzwe na apeli abaya 6 nta kintu yikangaho etesere yagusuye muranganyije mu kwiye gutsinza kandi ushaka igikombe koko ushaka igikombe ugomba kuba uri hafi y'ibyo bintu ni umutoza gitsindwa kabiri uraba uyihaye Juste w'agateganyo ushaka undi niko tubizi wakomeza abaseri ubwo ariko ubuyobozi tubwira ntabwo uzambwira ngo ushaka igikombe cya shampiyona utakaje 6 utakaje 8 abaye 10 ku cyumweru n'itsindwa rero aba 16 mbese ugomba ushaka igikombe hari akantu kamwe ngiye gusorezaho ganiriza umutoza nemera ko yari mu beza mu Rwanda dufite witwa Mashami ariko yashyizwe akadome ejo nabo Masha ejo nibwo nicaye ntekereza kuri Mashami neza Masha uzaba umutoza ukomeye gute igihe udashobora kugira vestiaire imeze neza igihe ugavuye mu makipe akomeye akaba ari muri Bugesera ari naho mu Rubonyi agomba gukomerezamo ariwo kasa agomba gukomerezamo kuko nta kipe ikomeye ikeneye kasa na Mashami ejo byagaragaye ko ari umutoza w'ikipe ntoya ndaganira na Mashami Masha
bizagenda bite kugira ngo ikipe utoza ikipe urimo ibifite vestiaire iri ku murongo ibifite igitinyiro igitsure igitsure muri vestiaire konese uko bite icyo urabaza bwa mashami ahubwo atabakinyugwe asa nkubatinye uyu munsi police niyo ukinisha savi urabona ni kapiteni utamukinishije nkubeje urinza simburo sekoze kibira tsindwa igatakaza wo savi ari mu kibuga na pasi na zero ara kubera kumutinya abantu ati aramutinye byatumye nteranya utuntu reka twibuke nk'ibi bintu kazo ari mu ikipe y'igihugu sibwo twumvishe abinjizamo n'abadamu barwanye mu bugesera ngo barwanire umugore abakinyi babiri yari masha mutozi ikipe y'igihugu yari masha mutozi ikipe y'igihugu yari masha mutozi ikipe y'igihugu sibwo twumvishe abinjije abadamu mu ikipe y'igihugu naho tekereza twibaze kubyo turi kumva uyu munsi muri police ni mutekereze vestiaire afite uyu munsi kuri meza nibyo mbeje muri bavuze ko mwagira atagihuye ngo bitameze neza no mutozi tusanga ko ntabwo yagiye ese muri bukasaga igihe migiyinjiraga mu ikipe ya polisi bamwe batekereza ko agomba kwambara brassard abandi bari kuri savio aha ngo ubwo ikipe gacikamo ibice bibiri ngo migi ni umusaza ariko se niyo ibyo ni ibintu biba buri gihe ku ikipe mashami ari gutoza kutagira umurongo ngenerwa niba uvuze ngo muhagire nta nyumva icyo nemera nushaka gutsindwe najye mu mafana hejuru ko nturi bumbwire ngo muhagire umukinnyi ngenerwa wa polisi niba urugero ikipe yabaye karindwi irimo ibi ya gatanu irimo uyu munsi polisi ayo gazeti ya gatanu muhagire kandi arahari ubuse umukinnyi wambwira ngo ni uwangombwa niba urakunaniye atakumvira niba uri umutoza wa Hakizimana muhagire akaba yakunaniye ufite ikibazo nawe ubwawe niba rero ubona ari umukinnyi uri kukunaniza nigezeyo niba utemera kujyana nawe asiba azakina agira gute niba utabyemera mwigizeyo kugira ngo atakocira ikipe kuko muhagire afite imbaraga nyinshi abakinnyi benshi baba muri inyuma icyo ni cyo hari umuntu wakimbwiye uragira igikuri nawe kimuri inyuma nawe ngo niba utumvikana nawe uba wamaze gukora ibikundi bibiri mu kipe amatsinda abiri bikuri ni igiswahili wamaze kugira amatsinda abiri mu ikipe hari abemera muhagire batemera umutoza cyane cyane bamwe batabona umwanya badakina n'abakinnyi bazi ko ari umuhanga nyine n'abo babedi utagira ngo bajya ku mutoza wagiranye ibibazo na muhagire n'ababedi bajya kuri muhagire niyo mpamvu rero afite kuza kureba kuri iki kintu icyabura niba ari igitsure ntikinategetswe kwiga kuko dufite case studies zirenze imwe zitwereka ko ahantu hose arimo aranyura vestiaire bitameze neza ibyo biraturuka kutagira igitsure umutoza w'umunyagitsure vestiaire kwitoza ntabwo utuma umuntu nta shusho ibaho fese umukino umubwira ngo sinkwemera sinemera ibyaha uriya niyo kintu kasa afite kirazira kubipfa uzi ko harya twe turimo turabara ihitima rero uri kutubwira ko ashwanye kangahe na muhagire muri iyo bamaze gushwanya n'ejo bundi barashwanye muri vestiaire nyuma ya match ya Etincelles muri vestiaire kuri ako kantu n'unganira wasiri kuri iyo piyo y'umutoza ndabitwara kimwe n'abatoza bose b'abanyarwanda abatoza bose b'abanyarwanda barangwa n'ibintu bibiri barangwa no kuba batarigeze bagira ubumenyi buhagije mu kwiga bino bintu no kubimetereza hari ukujya kwiga kimwe n'abandi ariko kimwe mu bintu bituma burya abantu benshi batsindwa ikizami bize nuko mwarimu akwigisha uko bikorwa ukabibona kuri taburo ukagira ngo utari kuwe ntiwige kubikora ndabisubiramo kimwe mu bintu bituma Hitimana yicara mu ishuri njye nawe kuri pipitire rimwe na wasiri hanyuma bakatwigisha isomo rimwe bakatubwira ngo rimwe guteranya rimwe wongeyeho gatatu birabyara gatanu njyewe nkibeshya nkandika kane wasiri akibeshya akandika kangahe Hitimana akandika kangahe kuzi ikintu cyabaye se batwigishije uko bikorwa ariko anta siniga sinabikora donke sinabigerageza sinagera mu rugo ngo nkorere vize ibi bintu ngo mbimenye nzaze mbitange Hitimana aragenda akorere vize bya bintu arabimenye icyo nshaka kuvuga ni iki kwiga kwa ba mashami kwiga kwa ba seninga n'abandi batoza nabo bakasa n'abandi batandukanye bariga kimwe n'abandi ariko ntibazi gukora ibyo bintu bize ngo babishyire mu bikorwa icyo nshaka kugushaho ni iki ngenda urugero rworoshye cyane aba batoza nyuma yo kuba biga ibintu ntibabishyire mu bikorwa icya kabiri barangwa nacyo ni kompleksi yo kumva ko badafite levo yo gutoza abo bakinnyi kuko n'abo batoza niyo mpamvu ndindi yatubwiye ngo abatoza bo mu Rwanda abakinnyi bo mu Rwanda babarengeje levo ndaguha urugero rwoshye cyane akantu gasampo gatoya cyane umutoza wa Rayon Sports uri mu Bufaransa ejo bundi yakuyemo Ruvumba kuri match ya Marine Ruvumba asohoka yanze kumusuhuza Ruvumba asohoka yivovota hanze anakubita agacupa na Muhire Kevin yarabikoze
umutoza Rayon Sports match irangiye araza afata video. Video buriya munzove buriya ngo akoresha video cyane buriya umutoza Rayon Sports bazareba niyo ari gutoza nabonye ahora na iPad. Ariko Karuvumba aramubwira ngo ntiwarakaye. Uwivumbuye we namwerekeje. Aramubwira ngo ntiwatanze assist ebyiri. Ntiwatanze assist ebyiri. Nyuma y'izi assist ebyiri reba mu kibuga. Mbwira ko hari ibirometero birenze bibiri wakoresheje. Mu yindi minota arisigaye. Nyuma y'izi assist watanze. Tumatemberaga. Ajya kuri Muhire Kevin aramubwira ngo reba baro wishe baro 16 nyuma y'iminota mbere yo kungukura muri bayi wishe baro 16. Kugukuramo sinkwanga. Ruvumbu kugukuramo sinkwanga. Ndabizi kuri umukenye mwiza. Ariko ibyo nshaka gukora si byo uri murakora nutabikora uransanga hanze. Ngenyere umuntu ukora ibyo wamaze gukora wabikoze nabishimye. Ariko urajya hanze. Ariko abatoza banyarwanda. Naje kurikira. Ruvumbu mikubwira we na Muhire Kevin. Muzabanzamo. Hari ibyo mugomba kongera. Mugomba kongera ibirometero mukoresha mu kibuga. Nyine pressing kandi pressing yanjye ntabwo ihera kuri nimbe ku mukaseri. Ntabwo ihera kuri nimbe wite. Irahera kuri wowe bare. Wowe bare. Rinya imbere yose. Rinya imbere. Iyo Froja abwira abakinnyi ba Pere burya nawe. Abatoza mujye mubareka babazungu. Naravuze ngo umuzungu wotsa runomo. Ararusha umwirabura wize ibintu bihanitse. Burya umuzungu ntaga papire. None nawe ikintu cyabaye. Aho urakabije nawe ariko. Uretse Ruvumbu arangije aramubwira. Banza yemere kukabije ariko. Arangije aramubwira ngo Ruvumbu. Ibyo mvuze ndabeshye cyangwa uremera ngo nanjye ushyikirije iyo video. Ruvumbu arambwira ngo ndemeye. Muhire Kevin kuvuye umuzungu waza wajyaza wari. Nta match nimwe Muhire Kevin arasoza. Kandi Muhire Kevin asigaye avamo ko mamashyi yemeye. Uzi icyo ushatse kuvuga? Kugira ngo ubone uburyo abazungu badusize. Aba batoza b'abanyarwanda bose bahuje ikintu kimwe. Ndagira ngo ngwamirize ko ari mashami. Ruvumbu yakoze ibyo bintu byo gukubita icupa nta musuhuza. Ari Eric. Ari Kasa. One. Yamutinyuka. Ngo yandakaye. Icya kabiri ntawasubira mu kibuga. Ariko uzi ikintu abatoza bahita abazungu zinamva umuzungu wari yasukura amusubijemo uzi impamvu utere Froja gusubizamo n'abandi abazungu wareba icyo Ruvumbu amuha areba icyo umukinnyi amufasha areba akaza amukorera akirengagiza ko yamusuzuguye Guardiola finali ya Champions League yatukanye n'umuntu bita De Bruyne. De Bruyne yaramubwiye ati gabanya amagambo ahiye live. De Bruyne yabwiye Pep Guardiola ngo gabanya amagambo ahiye ati gutya yaramubwiye ngo gabanya amagambo uzi ikintu yaramubwiye yaramubwiye ngo rekura baro vuba. De Bruyne yaramubwiye ngo rekura gabanya gabanya uravuga cyane uzi ikintu umuntu bita Pep yakoze yahise amukomera amashyi bageze muri vestiaire yamukomeye amashyi aramubwira ngo turaje turaje mita ya kabiri yaragarutse abari utanga assist y'igitego abatoza abanyarwanda hari ibyo babura ni ukuvuga ngo hari ibyo babura hitima mureke uyu mupira utozwe n'abantu babyize bakabishyira mu bikorwa bahanitse nta mutoza w'umunyarwanda wasubiza Ruvumbu mu kibuga na Kevin wakubise icupa hasi. Izo nizo donc abone batoza abanyarwanda niyo mpamvu timu ya wajeshi kandi biroroshye timu ya wajeshi irakubwira ngo sizongera gutozwa na kanyarwanda abantu bakagira ngo ni ibintu bisanzwe irava kuri adiri ijya kuri Froje irava kuri Froje ijya ku wundi muntu ureze iyo migongo za polisi zisetinge za reyo wajya bizamuna navuye muri Mauritania ariko yavuye muri Mauritania binanire si yabonga kubera kompleksi bagira kaka no kuba muntu ngiye binande si yabonga avuye muri Afrika y'epfo wereba icyo umuntu aguha wereba icyo umuntu atwara wafi ni webo kuko nawe yakinye muri reyo gura reyo ngo nta mutoza uretse uwo mu Rwanda no mu karere ka Sekafa yafata na webo nuko yakinye muri reyo ndi mu murongo izi kipe regazi barusha ubushobozi na Sekafa nawe reyo zibarenze imitekerereze kuri kuri niyo bavuga ngo mashami ni muri polisi uyu mashami kazu ubundi uyu mashami ntabwo polisi ku mutoza watoje equipe nationale masha kugira ngo mvuke umuturumbiye uduhombeye kugira ngo mvuke uduhombe ni mubabye kuri mikoro uyu mutoza watoje muri equipe nationale ndamba njye binyurira uyu mutoza ati uri mu batuyobeje uyu mutoza watoje muri equipe nationale uyu mutoza wageze muri kimwe cya kane ndambwira akaba kiri kuri revo izi za pere uyu mutoza ngo wibutse uyu mutoza akaba ari umutoza wa kamera ka karere mu Bwongereza amezi atatu muri notre masha muraduhombeye uyu mutoza no muri sansiye masha muraduhombeye n'ahantu hose wicaye uyu mutoza kuduhombeye uduhombeye cyane vuga abatoza bose muri rusa uyu masha we n'urundi rwego abarusha anta uyu ni umutoza twahaye icyizere tumu equipe nationale yari bayimo umwaka urenze umwe yabaye umutoza uyu ni experience atagikomeye muri wari wese yabaye umutoza wigije muri Under 17 de Mexico
Ni nacha tu nyapere mugi mtoza ungirish, kijini na bjibuka. Hali ya gati ya mashami, na nguwa samanzi, wa ite mundi. Mashami mrusha amanoti. Ni yu mtoza mungiri, uchini mutoya, uranji lepika kamino za umuri sansiye, uvita nara mahogo kwa mbuka ngeleza ya meza tatu. Yaro mungiri za mwiza wape. Anatuwa rijuwa mja championa, nicha mahoro vina chumina kani. Asigara nchipe bia gate gani. Aliko nyuma experience ichipa iju kwa mabubi ili ya kamish. Ni mashami yungu sumi kutsingwa na mkura. Uyu munsi mukuru imbere ya polisi byo tuvuga byose polisi ni yagira ikibazo cy'abakinnyi ni yagura nabo abakinnyi n'ese mukurusha muzuko mukurusha gusoza championi imbere ya polisi mukurusha ubushobozi polisi kugura abakinnyi beza mukure gutsinda polisi yirusha no mu kibuga erita tuna waruhari soteri na waruhari nubwo muhagira tarahari ariko mukura mu mikoro yayo makeya ya mu bakinnyi bayo bakeye ifite ntanubwo bari buzuye ejo soteri na uri muratsa erita tuna waruhari zikaro ngenderwa iyo mukuri gutsinda Niyo polisi yagira ikibazo cy'abakinnyi ntabwo yarushwa abakinnyi na Mukura na Musanze uyu munsi bahatani ese Musanze yose n'imbere ya polisi kuzana ba championa none se polisi ifite abakinnyi bake ntabwo ifite irushwa na Musanze abakinnyi beza irushwa na Mukura abakinnyi beza icyo nayo kiragaruka kuri uyu mutoza ubundi ari amashami ari amashami amashami ni umutoza cy'Icyongereza n'Igifaransa neza n'Igiswahili yatoza rwose muri Afrika nicyo nshaka kuvuga n'ikintu cyose kimwemerera kumutoza mwiza aragiye ikintu cyose kimwemerera ko umutoza ufite amahugurwa menshi ni umutoza ufite lisansi a ya kafu ubwo si ikintu kibuze ni kazu ako tekereza umuntu wabaye muri equipe nationale imyaka iri hejuru y'itanu akandi kantu umutoza muri ntoya na 17 tuva ku muto twahereye ku kijyanye n'umurongo wa shiko wa serivi ku muri kindi kintu ntasiga muri polisi nyivuge kandi ndabigarana n'andi makipe ashaka gutwara igikombe mu buyobozi bwa polisi mu kazi kenshi ugira fande mu myamba mu kazi kenshi ugira arangira na fande regisse ariko mu kanu mwe aracyakora mu majepfo inde munyamba arahari ubu yaragarutse ari bari kigali se kitari kigali cyo uziko nari siko ari shari ntabwo nari siko ari shari gukora nyakinama afande ari shari nari siko mu ndu yakaza akora kuri Minadef ora nejo bundi aza kuri match ubwo ni haravu eh buri yo sa munani nibwo yatsi modoka kaza buri ikindi kintu bagomba guhindura aracyakora nyakinama nyivuge bacyumve cyane abayobozi ba police kandi twiri mu nyungu zanyu secretary ku Rudina mu funyambo se uvuga n'uyu chairman of police eh n'uyu chairman ruka korera mu ntara y'amajyepfo usize mu gihe yaragarutse ari Kigali bari Kigali komeza akaza n'uyu police buri aja kuya akaza gasaza ku police nayo ok komeza eh urumva no kuvuga ngo mukeneye twabivuze ariko harya eh suzi ko nawe yagize agiye muzabukuru agiye muzabukuru eh uzi ko nabicanze ngiye nanjye eh nibyo rwose kugira ngo afite umwanya wagize no kugira tujya tureka no kwita kure tujya tureka no kwiruka tuvugira gushaka ibyo bizakure kugira ngo atarake itware igikombe mu buyobozi bwabo hari buzema abantu bafite umwanya wo kwita kuri ekipe umunsi ku wundi ushaka kwemera ko icyumuri gishobora gushira polisi ko z'imyitozo inyamirambo kubera akazi kenshi kabafandirangira kabantuza kaba munyambo bagira kandi kazi buri abakorera nubwo baba baragiye mu zabukuru kaba Regis na Bakorodina bahagera igihe gito gishoboka badakurikirana uza mu gakipe mukina andi maraso mashya aba civil muri iyo kipe yanyu timu ya wajeshi vice president n'umusivil ese ubu ni ngombwa abakomiseri vice president kwa Regis n'umusivil wasi na itimana aba ba mukasa ubona niba aba civil itimana niba muratekereza ikipe umunsi ku wundi ese mukasa akoresha muri ape mukasa se sumujyana amase wa sumujyana amakomite bisanzwe biraho ngaho Sobango police ikeneye abandi bantu itimana ikeneye andi maboko mu kazi kenshi mugira kaba police mukeneye andi maboko mukeneye andi maboko niba muri aperi baravuze bati mukeneye andi maboko aba colonel na barato na colonel baba abayobozi beza police bino kwire kuva mu komiseri ikimbi kajya muri baregisi batoya umva itimana
bakina andi maboko bitabaye ibyo nibyo